kudasaba prints turi kampani ikora ibintu bigendanye n'ama design ku nkuta z'amazu yaba mu nzu imbere ndetse no hanze mu byumba bitandukanye by'abana iby'abantu bakuru ndetse tukarwanya na ibidute dufasha abantu guhitamo amarangi basiga mu mazu yabo. Intego ya mbere nk'uko mugenzi wanjye yababwiye ni ukurwanya ibidute kuko ari ikibazo twamaze kubona ko cyugarije abanyarwanda mu mazu yabo, ari naho twagiye tugerageza gukora amarisaci atandukanye kugira ngo turebe mu by'ukuri niba haboneka uburyo bwizewe kandi buri efikase ko twarwanya icyo kibazo cya imidite. Twabashije kubona produwi twakuye hanze y'igihugu ishobora gufasha abanyarwanda amazu yabo kubungabunga ikibazo cya imidite. Indi ntego nyamukuru dufite nk'uko mubibona tugenda dukora amadizayini atandukanye, turabikunda kuva tukiri abana twarabikundaga, turabikora murabona ni byiza. Tugerageza gushaka amatreyiningi atandukanye mu bihugu byateye imbere kugira ngo tubashe kwiyungura ubumenyi turusheho kugenda tubikora neza kandi tunezeze abanyarwanda n'abatugana. Izi dizayini muri kubona ni amadizayini yo muri Egypte. Egypte bakunda kubikora. Deja na produit mubona zigiye dukoresha ni produit ziva hanze, hari ziva muri Taki, hari ziva muri China, hari ziva muri Egypte. So ibyo byose rero ni ubumenyi tugenda twiyungura kugira ngo tubashe kumenya ibintu byiza byabera abanyarwanda. Abantu ntabwo baramenya ibyo dukora ku kigero twifuza, ariko turizera ko uko bazagenda babimenya abo twagiye dukorera nibo batangabuhamya bacu kugira ngo iyo mbogamizi twari dufite ibe yavaho. Iyindi mbogamizi ariko iri kugenda ishira buhoro buhoro nk'uko muzi ko igihugu cyacu ari igihugu gitera imbere umunsi ku munsi, twajyaga tugira ikibazo cyo kubona zino produit murabona biragoranye kuzibona, ariko bitangiye kugenda bigabanywa. Hari inganda zimwe na zimwe turi kugenda dukorana nabo bakagenda batwoherereza cyangwa baduha izo produit tugenda dukoresha zino design. Kiri imbere ibyiza tubategurira ni byinshi. Urumva iyo uri umuhanzi utekereza buri munsi gishya, uraryama ukaruta design nshya, ucana buri kintu cyose ni inspiration, buri kintu cyose ubonye ntibwo ati se kariya kantu gakoze ku rukuta rw'umuntu ibyaba byiza. Ibyo rero duteganya ni byinshi ntabwo byarangiye. Uwaba akeneye uburyo yakwifashisha kugira ngo inzu ye ikomere, imidite ishire, nabwo yatugana. Hanyuma n'ikindi cyose kigendanye na world design, yaba ari imbere mu nzu yaba ari inyuma mu nzu, turahari ngo tumutegurire urugo rwe rumeze neza. Ahantu badusanga abanyarwanda cyangwa se n'abandi banyamahanga bose badushaka kutugana no kureba ibyo dukora, badusanga mu Kiyovu munsi ya Lagardien. Dufite imbuga nkoranyambaga dukoresha, hari Twitter, hariyo Instagram, ama Facebook, ashobora kureba byaroroshye. Yareba ubudasa Prints niko kampani yitwa. Hano mu Kiyovu niho hari galeri yacu nk'uko mubibonye. Ibyo tumaze gukora tugerageza tukabishyira muri za plaque, hanyuma uza akayikunda tukajya kuyimukorera mu rugo.